Yes, twongeye kubasuhuza rero nshuti bavandimwe mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, and of course my name is MCT. Iyi ngiyi ni Mpinga Media. Murabona ko uyu munsi noneho byahindutse, hano ni muri studio katikati za Mpinga Media. Narababwiye ngo mutugaye gutinda ni mutugaye guhera, kuko ni ibi byose twubakaga, niyo mpamvu umuntu ababiretse ibiganiro byinshi muzajya mubibonera hano bimwe na bimwe, ariko nubundi tunagenda hariya nubundi nk'ibisanzwe muri Fame Launch, nk'ibisanzwe nara turahakorera, ariko byose ni ibintu bimwe cyane. Nk'ibisanzwe kuko nayivuze Fame Launch na ahantu heza cyane ushobora kuza gufatira akantu ko kurya, cyane cyane ka chicken mignoni. Mwarakabonye mu minsi ishize nkavubata, ariko no mu minsi iraza ndaba ndi kukavubata, ariko mwabonye chicken mignoni. Ubukurikiyeho ndashaka kugira ngo none tuzarebe agafaizo kugira ngo ibintu mujye mugira ngo ntabwo tuba tubivuga biraho gutyo gusa, biba bihari. Niyo mpamvu tujya tubabwira ati muze mutugane, hanyuma turebe ukuntu ibintu bimeze neza, nta nzara iba hano mu Nyakabanda. Niyo mpamvu ndi kubabwira ngo nubundi ndi kumwe na Kasongo Yuhwa, araza kumfasha mbwire mu kanya. Namubuze arambwira ati nanibese gato yangiye kureba ukuntu nshyiramo akantu hepfo kariya, arambwira ati ariko hari capati iranirwa mu bihepfo hari. Batsize muri iyi biro nanjye ndikorera ibyare byo, ariko abwira abantu ariko kwanza kuri Fame Launch aho gatoye barabure barabigeze kuri Fame Launch ndavugishwa mera nka umuntu uri kubona bayibaga munire bani muyibaga so Fame Launch ni mu Nyakabanda yo kunywa byo kurya haba baseriveri beza abakobwa beza cyane kabisa, bizungiri babita bizungirizi kwakira mu kajwi keza cyane akakubwira ati ikaze muri Fame Launch akiyamo sauna massage steam. Ye papa we ejo ninjiye mu Kasongo Yuhwa we nahise nashatse kubwira boss ariko ubundi wankubese ka promotion nka kwereka ko ubundi ari hahandi naheza hisi bimeze bite. Ariko none wabonye ngira ngo abantu bashobora kuba badaheruka kuri Fame Launch twaragize donc nimba ari kwagura hari byinshi twahinduye none uko bayibonaga mu ishusho ya mbere. Ye baba we ivugurura rikomeye cyane boro ibiciro noneho ni muneki. Ye baba data we bagahaga ukamwuka bameze neza, abana bafite discipline muri uniform nziza. So batugane, contact zabo barazigenda bazibona kuri screen. Ikindi cya kabiri kandi nabonye boss yambwiye ati baza banyarutse ati hari ama promotion runaka agiye gutangwa muri iyi minsi. Urabona tugiye kujya mu mpera z'umwaka, show ni after show hano muri Fame Launch. None uzi ikintu nakunze se none cyatari ntabwo nari mbizi mwana. Bano bantu hano kuri Fame Launch hari commande bagira y'ibiryo bitagira amavuta. Warabonye? Kampala Uganda katikati cyakiriwe musajja. Anyways, ni Fame Launch kwa twivugiraho, ariko Fame Launch bambu twitinzeho na abantu babagabo cyane, twabonye ko batanga ibintu byiza cyane. Turavuga tuti why not ku Mpinga Media tugomba kujya tuze tukabaganiza. Mpinga Media Abanyarwanda nabatera munga b'ikiganiro cyane. Exactly. Nubundi ntabwo nanavuze byamanutse guryagire ngo biroroshye ruva. Hanyuma kandi nibutsa abantu ko iyi nkuru utazibonye turi kuzikora ubusesenguzi, ujya kuri website yacu Impinga, warangiza ukajyaho ukaba wana joininga WhatsApp yacu, hanyuma amakuru tukagenda tuyahanahana tukagenda bimeze neza. Kasongo Yuhwa nyinjiza mu mwandiko w'uyu munsi tumenye ukuntu bigifasha. Byagenze bite, biri kupfira he, biri kugira mu mwandiko nta gipfa tumeze neza by the wundi weekend kwinjira mu gute. Ubu ngubu kandi nkubwira ko gahunda mu kanya ni ndangiza ikiganiro ndajya kwitera amazi, ubundi ngaruke agatebe ndabona gateye hari akatikati muri Fame Launch, nganira n'abakire tuvuza ibitekerezo nta gusayinda. Bajya bavuga ngo imirimo yawe yashimwe n'Uwiteka, gira gutya ariko apana kurengera gutya katono. Umuganda aravuga ati katono gake buke twigendere. Mbere yuko njyana mu zindi nkuru nyinshi, burya bajya bavuga ngo abanyarwanda bajyaca umugani ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura
ugahagarara ariko noneho ntago bikiri guhagarara gusa ni ukwinaganika reka nza wumve ibintu birakomeye iyi mikoro yanjye ndizera ko ndashyiraho abanyarwanda bakumva reka mbumvishe nabonye ibintu byose byarabaye bishyashya hano ubujyana napfusha umuntu nkajya kwa Proding ntabwo bishoboka A few moments later ababyeyi mwe mwabasore mwe mwankumi mwe abasaza mwe abakecuru mwe abagabo mwe mwe abadamu mwe twakiriye na yombi support yanyu rero turasabye ubifitiye ubushobozi adufate mu mugongo utabifitiye ubushobozi abumbura akanwa avuge ngo mana uyu musaza Imana imuhe gukora idashira n'uwo bitareba ariko nibwira ko urupfu nawe rutareba nibwira ko gupfusha no gupfa nawe bitareba rero zikazapfa wese cyangwa zikaba zitabaza abandi bakamutabara none se inyungu uraza uyikurira ugenda ifunge hejuru unyuze agasambu zamuke hejuru ku murenge wa Funge ureba muhazi hasi urangwa ibihumbi bitari munsi ya 25 hanyuma birashoka biraterwa naho umuntu aza kubata izo views nabo uyu nguyu ni pasiteri wacu uyu mugabo ngo yitwa pasiteri ariko sinzi titre y'uyu pasiteri ahantu abantu bayikura sinzi n'icyo bagenderaho inkuru murayibuka rwose uwitwa nyakwigendera Imana ikomeze kumwakira mu bayo Gloriazo cyangwa se Gugu uyu mugabo yavuze ko adashobora gupfusha umuntu ngo ajye gukora ikiganiro ya uploading Kasongo uri gutegera birabaye ejo bundi hari umusaza yapfushije nimba ari papa nimba ari sekuru ntago nabikurikiranye neza ariko nge nakurikiranye noneho amarira ye abanyarwanda bakunda kuvuga bati buriya umuntu uzi kuboroga uzi kurira akakubita amavi hasi urumva buriya bazi no gusaba buriya karimi ke ayagusabye ntabwo yaguhusha ariko tika ukikura kuri uwo mugabo kuri ibyo bintu byo nawe yaba yageze ko n'ibyago byamugezeho ababashe kumva cy'ibyago bivuga nicyo kintu cyango twumvisha abantu yuko uyu munsi ikintu kikuriho kano kanya cyangwa kiri kuri mugenzi wawe nawe ejo cyakugeraho s'il te plaît ibintu byo kwita umuntu ahubagurika akavuga ati ngiye sinzahura n'izi challenge ngiye sinzahura n'iki kintu biriya nicyo bita cheap mind cyangwa se a simple mind uri kwisi kuvuga icyo kintu bijye baba we ariko uzi kuntu yari yikarakashije hakurya ara ku Kacyiru ati ngenda kubwiza ukuri ntabwo nshobora guhura n'ikibazo cy'ibyago cyangwa se n'iki ngo njye kwa uploading ariko wabonye kunisaranga gakira gihe avuga ko adashobora no kwasanga imodoka ngaje zafumbwe ngo ntabwo yabona ngo views ngo ziragarura bya 20 yamunyoye none se kuki yongeye akagaruka kwicara aha ngaha abayibagiye ikintu kimwe aribyo nshaka kujya tunasorezeho imbuga nkoranyambaga na archive zirabika ntuzi nimba ari uyu munsi cyangwa ari mu myaka 10 cyangwa 20 cyangwa 30 uzavuga irindi jambo rigacalenjinga ibyo ugeze kuvuga imbuga nkoranyambaga cyo leta dufasha rero tujya muri Google tukandika cyangwa se kuri YouTube Pastor Claude ibya byose biraza ibyo wagiye uvuga n'ibyo utavuze n'ibiki byose n'ibyo bagiye bakwandikaho cyangwa ibitabapfu byose iyo bije rero tugasanga ahantu wakoze erreur mu France avuga erreur tugasanga ahantu wakoze iyo mistake twebwe turabibalansinga kubera ko nicyo buri ikiremwa muntu nubwo bajya bavuga ngo Imana niwe mucamanza mukuru ariko twihaye inshingano nato turajudginga da ariko niko bigenda kuri isi rero niyo abajya bavuga bati vuga uziga ntuzinga ejo bizagenda bite mwana wa mama uyu munsi bishobora kuba bimeze neza ariko ejo ugasanga imvura yagwiriye wa wundi noneho yaje ari imisumari ukibagirwa Pastor Claude rero nabonye abantu benshi abanyarwanda rero ntibajya baheza ashaka Kasongo yihwa barakubaga barakubwira ati vuga uvuye aho ngaho urumva ko nawe nyine yabonye yuko gukora ikiganiro ka uploadinga haraza akantu
nimba n'uwakoze ikiganiro kuri ko gakaploadinga yapfushije uwo muntu kirya gihe nawe wenda byagombaga gutanga agafanta k'abantu baba bagiye gukaraba. None nawe ko yakoze ikiganiro ibiravamo nabyo bishaka kuzafasha wa muryango usigaye cyangwa se bigafasha mu gukaraba. Ariko hari ikintu utaruzi. Ashobora kuba afite ikibazo cy'ubwenge kuko ukurikije amagambo agenda avuga n'ukuntu agenda akora ibiganiro bye mu busesenguzi bwe muri rusange. Baretse gato baracyavuga uburwayi bwo mu mutwe. Abafite ubana basora n'ibindi. Ibyo bintu baradufasha muri comment. Nyange njya mbisobekeranya. Anza atari uburwayi. Aya tika jina na Yesu. Bavuga ubana n'ubumuga bwo mu mutwe se. Bo baraza kutubwira muri comment ariko dufashe excuse kugira ngo nibaza kubyumva bitaza kibazo komeza. cyane kuri Dorcas na Vestina abana b'abakobwa bakora indirimbo zo kurema ubuzima bari muri za Canada amatowa narababonye yego ko bafite na public cyane noje n'ubuhamya bw'abantu bagiye bategesha amafaranga menshi kugira ngo baze kureba narabikurikiranye nagiye mbikurikirana $2,000 yagiye kureba kabisa rero umvise inkuru Claude yavuzeho avuga ngo Vestina nani ariko washatse ni Vestina ngo yabyariye muri Canada ngo ni ya Irene nyine mu by'ukuri ngo yabyaye ntabwo nabyumvishe ibyo ngo yabyariye muri Canada none ngo indango yavuga ko ari ya Irene ngo ari kurara na Irene ngo n'ubundi muri cyumba oya ariko yarabeshye kandi narabonye muri Canada umugabo we nawe ariyo wa Vestina nyine ndikubwira ibintu agenda akora uwo mupasiteri hari n'abantu bagiye bamugarukaho bamuripotingira ribu bavuga ngo ribu mukurikirane ashobora kuba afite ikibazo afite ntabwo ngewe ndaza kubigenza gutyo. Uyu mugabo uribuka ko Murangira BCL yigeze kumubaza ariko yigeze kubaza bari muri press conference aravuga ati nk'uwitwa Pastor Claude yakoze ikiganiro akagera mu rugo ababwira abana kavuye ku kazi. Uwitwa Scovia yigeze kumugarukaho. Abo ndi kuvuga n'abantu wenda abantu bazi none tujye no muri public isanzwe uzarebe comment zigiwe zose ziba ari negative nta comment nimwe nzima uretse gato. Ngewe ntabwo nkotinga RIB muri ibi bintu kuko RIB ifite akazi bro ifite ibintu byinshi byo gukora. Niyo mpamvu njya nkunda kuvuga ati ibi bintu bikorerwa ibi byayo bikorerwa kuri social medias especially kw'aba bantu hari inzego zagakwiye kuba zibikurikirana. Hari nka ministeri zishinzwe imico ibintu bijyanye n'umuco bariya niba bagakwiye kuba bafatiye ya mbere kwihanangiriza umuntu nk'uri. Claude avuga ko atari umunyamakuru kandi kuko si umunyamakuru kubera ko nta karita agira y'ubunyamakuru. Oya avuga ko uri influencer birarabyemerewe ariko ako kana abantu benshi asigaye bagakoresha bakagenda bagakora amakosa barangiza akavuga ati twebwe ntago dukora itangazamakuru turaba influencer. Ese koko urwego rw'influencer nta hantu rwagakwiye kuba rufatirwa gukurikiranirwa kuko RIB nekereza yuko inshingano ifite ndetse bisambo abatuzengereje abagize bate ibyo byose RIB none iveho ijye gufata n'umuntu usetinga kamera ku byaha bigaragara siwe gusa regaye n'abandi gusa ariko siwe uretse gato yansoza iki kintu siwe gusa n'abandi reka tuberebere muri iyi ndererwamo. Nimba umuntu ashobora gukora ibiganiro ubuzima bwe bwose comment ziwe every day every time zikaba ari ikibazo kandi koko akaba ari ibintu bigaragarira amaso ya buri muntu wese turi kujyana kubera icyo ubundi bigombera ko bajya guhamagara RIB kibyo bintu bigaragara ariko nanone biyaye davuga bitagize icyaha nta mpamvu so twikomereza aho bari kingira kunzi kuri Scovia byagenze bite Scovia asana ko rurageretse hagati ye na company yita Spiro ikora amamoto y'amashanyarazi. Iyi company yita Spiro ifite ikibazo n'abaturage. Abaturage bishyura moto
kugura moto ariko bazibonera igihe ni Spiro cyane ni Spiro ni Spiro okay byabi nari nyibuze mu mutwe iyi ifite moto zicharging nukuvuga ngo nabonye ukuntu Scovia yahagaze ku baturage ari kuvugira abaturage mbona nijwi ryiza ry'umunyamakuru kunyakura kwikora kuvugira umuturage ino umunyamakuru nijwi rya rubanda noneho agaruka kuri iki kintu cy'abantu bagiye bafungira inganda barimo za Salama aravuga ati ni gute polisi cyangwa se bitubwira ngo ahantu ji ziri gukorerwa nta suku ihari ishobora kuba ahantu iri gukorerwa nta suku ihari ariko ji yo ifite isuku aya nana ubu se ji ibintu byose biva hanze y'igihugu bahuziranenge bikenera ko byinjira mu gihugu baba baragiye gusura ahantu gukorerwa ba aho ngaho turaza kujyana na Scovia mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo tubaze twumvikana iki kintu tugarutse no kuri iyo kesi ya Salama wenda yararangiye ariko bibaho cyane ugasanga nyine leta yavuze ko hari ikibazo cy'isuku n'iki byose bakanoblije abantu kujya kugira gutego kujya kwisuzumisha banyweye kw'ibyo bintu. One, Scovia icyo yavuze ntemeranya nawe nimba ariko yabivuze uko bimbwiye ofete kugira ngo ahantu hakorerwe ikintu uko habara isuku. Icyo ni icyambere. Kugira ngo umuntu aherezwe go ahead yo gukora akazi hari urwego rubishinzwe ruza gucekinga isuku n'iki n'iki byose. Ushobora kuza uyu munsi hari isuku neza. Yego. Imvura yaguye. Yego. Bitewe ABC. Ndabyumva. Ariko byo nibyo ko ushobora gukorera ahantu habi ibyo ukoreye aho hantu bikaza bifite umwanda. Birashoboka cyane. Ahubwo faire attention buriya. Muri izi nganda ubundi zikomeye hahoramo icyo bita ba supervisor. Bataba babogamiye ku ruganda baba bafite izindi department bavuyemo. Ndaguha nk'urugero. N'izi nganda zikomeye z'amamodoka. Imodoka kugira ngo ijye gusohoka hari umuntu ubushinzwe gucekinga iyo modoka ariko utari umurwo ruganda. Uri gutegera. Hano mu Rwanda rero cyangwa se n'ahandi cyangwa se muri Afrika hari ikibazo cyuko umuntu ashobora guhabwa uburenganzira bwo gukora uyu munsi wenda gukora urwagwa n'urugero sawa RDB kamusinyira basi abakozi ba RDB bikarangirira aho ngaho ntibazongere kuza mu ruganda bakagaruka baje gufunga sawa reka nkomeze kano kantu gasoze sibyo nimba wowe warahaye umuntu ukamubwira uti ugomba gukorera aha ngaha utanze standard yawe imeze gutya ariko nyamara imarabona ya standard kugira akomeze kuyigenderaho step by step hari imbaraga biri kumutwara z'amafaranga akenshi ni finance akavuga ati ariko kuvuya havuye hari ubundi buryo bwanjye nakoreshaga bagaruburika kandi buratuma nshyiramo amafaranga makeya arakora iki rero tujye tuvugisha ukuri nk'aba kuko RDB wowe utagihari aho ngaho nta rundi rwego rw'ubuziranenge turi kumureba aho ngaho ibintu arabisokoza uko byogoshe hanyuma abifate abizane ku isoko ari ibintu by'amafuti. Icya kabiri namara kubisohora wowe rimwe ukazamutungura cyangwa se hari abandi bantu bamutanze muri kampani aho ngaho imibare n'ibimenyetso bihari uzahita uzushyiraho ingufuri. Ariko ku ruhande rumwe ndarenganya wowe RDB waretse umuntu akidegembye uko yishakiye aho bagakwiye kuba hari umuntu ushinzwe gukurikirana ikintu cyose kigiye gusohoka muri urwo ruganda. Icya kabiri narenganye nanone na wa businessman kubera yuko buriya tujye turerana mu buryo bwagutse kubera yuko nimba uhaye ikintu abantu ku isoko hari umuntu bajya bavuga bati kariko se ko bavuga ngo imbwa ntagiribwa yishe ndeko bagiye bazirya sibyo ariko mu by'ukuri urabizi ko mu muco nyarwanda imbwa ntiribwa nimba uyigaburiye abantu nawe ufite ikibazo ariko mu by'ukuri nta muntu yishe sibyo nivuze ko itaribwa ariko mu muco nyarwanda mu byo twemera nk'abanyarwanda kurya imbwa ni sakirireko. Icyo nshaka kuvuga kano kanya rero yapfa kuba ari imbwa si imbwa y'inzungu byose si imbwa. Icyo nshaka kukubwira kano kanya rero nabwo kano kanya ngewe ndaza kuvuga nti bya Salama ubwo leta ibifite kuntu byarabigenzuye it's okay ariko bas
aho kugira ngo business y'umuntu yakobokeye imyaka magana afazari bavuga bati hano harajyaho umukozi nimba yishyurwa 200 turi tayari kujya tumuhereza 100 nawe ukamuhereza indi 100 akaba ari umuntu ushinzwe product zawe kugira zisohoke hano nibibi kibazo rero cyagihe nyuma bakazasanga habayemo icyo kintu bizabazwa wa mukozi nibizabazwa uruganda rwose kuko yifunze uruganda hari abantu barukoragamo ubujije umugati sibyo hari imisoro rwasoraga mu gihugu ufunze sawa bivuze ngo ubuhombeje n'igihugu mu buryo mwe cyangwa ubundi ariko iyo hagiyeho wa muntu nibasanga hari ikibazo bizabazwa wa muntu abazwe ku giti cye ndiyo okay nakubabariye ndakorohereje reka dufatire kuri feri gatoya nizera ariko ko abo kantu tukajyanyemo n'abantu babyumvishe abantu rero bagiye bareka kugira kuvanga ibintu oya abantu bagiye kuba ibintu barabivanga rimwe na rimwe nibyo mubwira hari ukuntu sorry itangasorezaho hari ukuntu his excellence ari mu nama n'aba bayobozi bacu akababaza ikibazo kimwe nanjye reka nkibabaza akunda kubabaza atari ko mukora iki nanjye reka mbaza mukora iki twigendere ugiye kumusaza cyangwa se shine boy cyangwa se umwana w'abagore ubundi ibyo nibyo byanjye umwite umukunzi w'abagore ariko nabo barabakunda cyane ubu tuvugana afite igitaramo he Shamboy ngo ndabakunda cyane Shamboy bivuze mpamvu mukunda Shamboy ni umwe mu bahanzi bashobora kujya kuri stage bakiadapta muri ako kanya bakigera kwanza ushaka kumutumira ahantu agasanga ni abantu bisanzwe gutya ntiyari afite gahunda yo kujya kuri stage yagera akabikora original aragiye kwerekeza ibukavu mu gitaramo cy'amateka cyane already yamaze kugerayo nabonaga ari kumwe na papa we bajyanye ni igitaramo bivugwa yuko kizaba ari cyo bita imbatura mugabo by the way ahangaha nabikunze cyane n'abahanzi nyarwanda batagira batinyuke angira ngo kuva M23 cyangwa se M23 yafata ibice bya Kongo bimwe na bimwe yaba za Goma n'ahandi maze gufata na za Bukavu aho ngaho Shanbo bashaka kujya ubona yuko abahagenda uherukayo wenda wanaduha n'ubuhamya wenda mu buryo mwe cyangwa ubundi ubona yuko byibura hari ubuzima par rapport y'ukuntu hari hameze mbere ntakubeshye ushaka wivuga ngo hari wishidika hari ukuntu bagiye bafata ibintu babishyira ku murongo harakeye bakora umuganda buri wa gatatu wowe ntabwo bakora abantu babyita ngo salon babikora kuwa buri weekend ya umuganda baravuguruye bubatse imihanda noneho hari n'ikibazo cyari kimaze iminsi gihari kibazengereje cy'umuriro bya hato na hato ariko AFC ngo yazanye ikijenereta kinini cyane n'amashanyarazi agezweho mu buryo nibwo sinzi ukuntu nabisobanura ariko baje gukemura ikibazo kijyanye n'amashanyarazi mu mujyi wose bagenzura nta muturage uhatuye ushobora kubona exactly ni ukuvuga ngo barakataje abajene bari kugenda bashyiraho ibintu nk'urugero bagenda gushyiraho ibyangombwa byabo by'ahantu bafashe kugira ngo mujye Kinshasa ibyangombwa kubera yuko n'ubusanzwe leta ya Kinshasa kari agace yagasize nk'aho kari inyuma y'igihugu kuko n'ibicuruzwa byinjira mu tundi duce turimo ingabo z'igihugu cya Kongo ibicuruzwa bivuye mu gace M23 igenzura birasora nk'ibivuye hanze y'igihugu binavugwa ko bagiye binavugwa ko bari gutegura uburyo bwo gushyiraho intama zabo bari gushaka gushyiraho ifaranga ryabo yego mu by'ukuri ibi biri munangi kuba umunsi ku munsi abaturage barishimye ubona ko bashyigikiye AFC M23 mu by'ukuri abaturage barishimye ariko bafite n'ambiance nyinshi cyane abanyarwanda benshi byo gukora ibitaramo nka Keza Tracy na ibitaramo ejo muri KBC weekend long mu by'ukuri wazaba ari za Goma rero nicyo nashaka kugira ngo nanavugeho gato wenda tunakomeza abahanzi b'abanyarwanda hari amahirwe
bo sinzi ukuntu abisobanura. Hari amahirwe yuko bashobora gukorera hari ahantu bakageninga amafaranga kubera ko abakongomani ubwabo ni abanyamuzika, ni n'abanyabirori rega. Umukongomani akubwira ati wowe mbwira pesa wewe ngupese umereze icyo nshaka, ni ibyishimo. Ibyishimo ntabwo babyinginga. So ni byiza ko rero abahanzi batangira gutekereza uburyo ki numvaga nkubita amatwi hirya no hino yuko na bamwe bategura ibitaramo bikomeye hano mu Rwanda guteganya gukorera ibitaramo hakurya. Ntabwo wenda ngiye kubivuga kubera ko batarabivuga si bantomye, ariko ni byiza ko batangira gutekereza kari agace cyane yuko hariyo abakongomani benshi bavuga ikinyarwanda, bumva ikinyarwanda, bumva neza rezo z'u Rwanda, then bamaze no kubona n'umucyo cyangwa se bamaze kubona n'ubuzima butandukanye n'ubwo baba bafite. Urumva nimba umuntu akubwira ati ngiye nagendaga ngajya hariya ariko sinizere neza ko ibyo najyanye mbigarukana cyangwa se nanjye ngaruka ndi muzima, ubu ngubu ukaba ugenda ritambara ukavuga ati ndagenda nze no kugaruka, urumva ko ari sawa. Ikindi cya kabiri, abanyarwanda basanzwe rusange, abaturage basanzwe batangire bajye hari ahantu batangire bahashore imari cyangwa se banige gahunda zao. Uribuka mu minsi ishize umujene twari turi kumwe ara hepfo, singiye kumuvuga izina ariko tubwira ati hariyo akabari k'aba cowboy, ati nka biriya akabari ngo wicaramo ukaba ufite screen zikuzengurutse. urumva ati nk'ibi ngibi mwagakwiye kuba abanyarwanda muri kujya kwiga ukazana creativity. No kuvuga ngo iyo ugiye hari ibintu wiga ukabizana ahandi. Birashoboka yuko udashobora wenda gushora imari wenda mu buryo cyangwa ubundi, ariko ushobora no kuzishora, nabyo birashoboka. Birashoboka ko ushobora no kugerayo ukagira ikintu wigayo ukakizana hano, kubera yuko hariya ni hariya na hano ni hano. Kuko regara ni muri Kongo, hano ni mu Rwanda, sawa. Kuba hariyo abakongomani bavuga ikinyarwanda ntabwo bivuze ngo ni mu Rwanda, ni muri Kongo. Bivuze ngo ushaka kugenda hari ukigaye ikintu ukakizana hano. Bivuze ngo rero kano kanya abajene ba Bruce Melody mutekereze hariya, abahanzi bakuru banini mutekereze ibikorwa by'ahari hakurya, kubera yuko birashoboka, kubera yuko umutekano urahari, amahoro arahari. Ni byiza yuko batangira gutekereza kariya gace nako bagatangira kukabyaza umusaruro. Niwe wa mbere ugiye kubikora. Ninde wakoreye igitaramo wonde? Ryari M23 wetera hafata ariko ntago nagenda abana dahagaze n'ubundi birakomeye Kasongo yihwa nituvuga Tanzania. Tujya ku bya Tanzania badusaba kubanza gukoresha ubwonko cyane kurusha gukoresha ibindi, no kurusha gukoresha amarangamutima. Tanzania birakomeye brother, nimubwira ngo birakomeye. Ngira ngo uyu munsi nibwo nahoze ndi kureba ku bitangazamakuru bya Tanzania, ariko n'ibitangazamakuru mpuzamahanga kugeza ubu kano kanya nta internet iri gukora muri Tanzania. Ubundi byari Dar es Salaam gusa, mu gihugu hose internet yabaye ikibazo. Mu buryo Samia Suluhu bataziriye akabyiniro kitwa wa perezida wa Uganda ukoresha igitugura mu Idi Amin Dada. Samia Dada. Aba Tanzania byagaragajwe yuko ngo hashobora kuza kubaho uburyo amatora niyamara kuvuga ibyavuyemo. Of course Samia Suluhu ashobora kuba yongera gufata indi manda, yanatangaje ko yitarahira direct. Bati vuga uvuyeho. Ariko ibindi byabaye mu kanya gashize nuko umuyobozi w'ishyaka Chadema bamwita John Heche yamaze gutabwa nawe muri yombi, nyuma y'umuyobozi nanone yitwa Ndera. Muri Mata hafunzwe umuyobozi witwa Tunduru Lissu, yari umuyobozi mukuru w'ishyaka itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania. Noneho uyu munsi hataye muri yombi uwitwa John Heche. Hano rero hari ikibazo gikomeye.
Kandi tukire kuri tangazo. Itangazo naryo ndaza kurijyanze kugira ngo mbihuza neza. Tanzania ni igihugu gifitiye akamaro kanini East Africa ndetse na Afrika muri rusange. Kuko kiriya cyambo cya Dar es Salaam ni icyambo gikomeye, yewe dushyireho n'uburyo gikominikana n'icyambo cya Zanzibar. Ubu kano kanya PSF yamaze gusohora itangazo rivuga ko amakamyo arenga 1000 yarazanye ibicuruzwa cyangwa se yarazanye ibikoresho mu Rwanda yamaze kuba hagarikwa, ariko ahagarikwa 3 muri yo yamaze gutwikwa. Ubwo swa bande twaryaga agaciro ka Tanzania Ukagera guhenda yo kararya umugabo gasibundi. Iki kintu rero reka nyikwereke. Tanzania ni igihugu gifite amateka akomeye, ni igihugu kandi kinini. Banakubwira ko ari igihugu kitigeze kirangwamo imvururu na gato, kirangwamo intambara, ari nayo mpamvu byabaye sakirirego. Ati uyu mugore igihe igihugu cyabereyeho wana wa Tanzania. Sasa reka mubwire ko bari kuvuga bundi nakubwiye ko nabaye hari ahantu bundi barakubwiye agati bundi nta gihugu, kuko Tanzania bura naho baracyafite cya kintu cyuko umugore hari ukuntu batamwumva neza, bo baravuga ati igihugu ni gute ubundi kiyobowe n'umugore. First of all yanafata inshingano zimwe na zimwe cyangwa se yanafata ibyemezo bimwe na bimwe bakavuga bati tekinolojiya uri kumva icyo kintu. Wenda icyo ngicyo ni n'ikibazo wenda cy'imyumvire y'abaturage bitewe n'ukuntu bagiye babaho, ariko kano kanya Mama Suhuru kuba barimo baramunenga bati ubundi Mandu maze wakoze iki. Icyo ni icyambere. Ibihari byose ni ibyakozwe, bakamushinja ni ibivugwa, bakamushinja kuba yaragurishije icyambo cya Dar es Salaam. Abaturage bakabaza bati nibyo nagiye mbona mu ma video bagiye bavuga igihe igihugu cyahoze gifitwe n'abandi be president ko kiriya cyambo cyafashaga abaturage ba Tanzania, ko abaturage ba Tanzania nta bukene bari bafite, ko abaturage ba Tanzania nta kibazo bari bafite. Kubera iki wowe wahisemo kugurisha kiriya cyambo? Kandi twebwe mu by'ukuri cya cyambo ngo cyafashaga abatanzania cyane, twebwe nta kibazo twari dufite cy'ubuzima bundi busanzwe, umuturage rero yakoraga akabona amafaranga, icyambo gihari. Wakigurishiriza iki? First of all cyo ni icyambere. Ati bakavuga yuko amafaranga yagurishije kiriya cyambo yagiye mu mifuka y'imiryango ye. Icyakabiri, urabizi neza ko muri parlement yabo cyangwa se mu nteko yabo ishinga amategeko harimo umukobwa wa Samia Suhuru ari hejuru cyane, arakomeyemo hari. Bakavuga yuko none mu nteko ishinga amategeko ya Tanzania harimo ikene wabo kinini cyane. Ari byo nanabonye umugaba mukuru w'ingabo za Tanzania, mukuru w'ingabo za Tanzania yamaze kuvuga, bamwita General Jacob Mukunda, yamaze gutangaza yuko hagiye gukoreshwa imbaraga z'umurengera kugira bakora abaturage mu gihugu. Biranagoye cyane kuko ntago wafata igihugu gituwe na miliyoni 30 z'abaturage brother gusubiza hejuru 34 gusubiza hejuru, umbwire ngo nimba miliyoni tuvuge 20 ziri kwigaragambya ngo urajya kuzishyira mu munzu gutyo bira mupango, harava amaraso, byose bari gutwika. Ari byo byatangiye gufata indi ntera. Umuhanzi witwa Diamond Platnumz cyangwa se umwite Gapfizi Kigude mu minsi nakubwiraga ejo ko uwitwa Jux yatwikiwe iduka rya miliyoni 700 n'ubu arakibera Nigeria. Kuri account y'uwitwa Diamond Platinum bamubwiye bati wewe Gapfizi Subutu waramugiye inyuma, warazungurutse, mwajyanye ahantu hose. Ibyo wenda ne tubigarukaho. Icyo tugusabye turavuze rimwe kabiri, turashaka kugira usibe post zose ufitanye na President Suhuru, usibe buri kintu cyose wanditse kuri Instagram kijyanye n'uyu mama.
reka da ntabwo bihagije. Diamond rero buriya reka mubwire inkuru yose nk'umuntu ukishakira ubuzima muri iyi si yagize arasiba abikoze wiki byose yabisibye amaze kubisiba aravuga ati nshobora no kuba natekanye rero afata indege yigira Mombasa we yahutse ariko ibi biraza no kugera ku bandi bahanzi kubera ko ririya shyaka rya Mama Suhuru abahanzi bose bakomeye barabapeshe bazungurukana nawe sawa yaba Harmonize yaba Mbosso yaba Zuchu umwartiste wese ukomeye nabo subu nibagiye gukora checking ngo ndebe nabo basibye izo post kubera yuko rega impamvu abana bahanzi abari abahanzi b'abaturage icyo ni icyambere hari igihe rero bakavuga ati reka kira ku munzani n'ibi bintu cyane wari uzi ko buriya hari umuhanzi uba ufite agace tuvuge ka Mbeya gusa cyangwa afite Mwanza gusa bro hakaba ari umuhanzi wa hano mu gihugu cy'u Rwanda uzi ukomeye utafungura udushumi tw'inkweto ze kubera amakasha bafite kiriya gihugu ni kinini usanga akarere karuta u Rwanda urumva niyo mpamvu rero abahanzi baho bubaha abaturage babo sibyo hano gihari rero Diamond Platinum kuba yahunze nabyo rega mwana hari ukuntu ureba ibintu ukavuga ati wamagana ibintu nakoze kuko bavuga ati nudasiba ikintu cyose gifite aho kiguhuriza n'uwitwa Mama Suhuru Wasafi rabuburere n'icyitwa icyari cyo cyose usifitemo akaboko urabizi ari mu byitwa ngo karanga urabizi ari muri Pepsi urabizi afite byinshi agenda yamamaza bamubwiraga yuko icyitwa ko ufitemo ikiganza cyose urahura n'ingorane nk'umuntu wari umaze kubona ibibaye kuri mushuti we kuri mugenzi we bro nubwo utagira ubwo uravuga uti shumi ibintu birakomeye ariko hano hantu rero wana wa Tanzania icyo navuga nibyo koko wenda ashobora kuba afite ibibazo by'ubuyobozi runaka n'iki byose kuko bakubwira impamvu zabo kuko iyo bigaragambye bakubwira impamvu zabo bakakubwira yuko bo icyo bashaka nuko uwitwa Mama Suhuru atakakwiye kuba yongera kwiyamamaza batanamushaka ku butegetsi bwa Tanzania nta negociation irimo aho ngaho donc hari ukuntu bavuga bati turashaka ko ukora ibi ngibi n'ibi wenda bijyanye n'ibyo abaturage mu bashakira imirimo ibiki bintu nk'ibyo ngibyo bo ntabwo bashaka kunegosiya na Mama Suhuru baramubwira bati ondoka toka none batangiye kuvuga ngo toka nabonye mu gace ka Kigoma hari ahantu hari ishyaka abamadarapo y'ishyaka aho ryakoreraga barisize hasi ryose inzu bayisize hasi nabonye hari imodoka buriya za leta ziba Tanzania imodoka ziba ziri na VIP cyane kugira ubone umuturage wasaze buriya bari hatari ntabwo yita yuko hariho n'imisoro ye aravuga ati kugira ngo wereke ko narakaye ndi mubi cyane ndayitwika hano rero harabiki nge ubusiyo mbona mu mbone zanjye nuko nabonye ko Mama Suhuru nawe yakaniye ati sindekura ariko buriya nk'umuntu koko nimba ubureberera abaturage kandi koko baranakubwira ati twebwe ntabwo twatoye uriya muntu ntabwo twamutoye uriya nuko Magufuli yarebye akavuga ati ngwino byibura hagaragaremo na gender ariko n'ubwenge bwawe burakenewe ahangaha binavugwa yuko urabe kuntu mu Tanzania warakaye ari mubi cyane abantu bagenda bari bitangazamakuru mpuzamahanga bivugiraga yuko ashobora kuba yararagize uruhare mu kwicwa kwa Magufuli banavugaga ati baba wacu Magufuli wacu wishe ati kubera ko yari yaranze ibintu byanyu bya covid wowe umaze kujyaho byose urahajura bitujugunyemo n'ibiki byose n'iki byose bo bakanamushinja yuko ari korana na bagashaka buhake babazungu kandi mu wa Tanzania urabazi bari abantu n'abantu babayeho bigenga ari abakapu bro umwana wo muri Tanzania azi neza kubika amafaranga 50,000 mu mufuka ari ku myaka 7, 8, 10 icyo navuga rero urugomo rwose rwiza ntacyo rukemura bundi nje ubusanzwe nicyo nabonye urugomo ruzana ibibazo ariko nanone hari igihe umuturage wabona ko akeneye impundura amatwara ariko akenshi batwoblija kuvuga yuko
ibihugu bifite demokarasi hari uburyo biganirwaho ibintu bikarangira bikaba byajya mu buryo, ariko demokarasi bajya batubwira apana imwe y'abazungu, natwe muri Afurika dufite demokarasi yacu, nuko baba bashaka kutwumvisha yacu no kutwumvisha uburyo ngo ikiremwa muntu ngo tubangamiwe ngo iki, nyamara bose bisubiremwa muntu se nabo, so baba bashaka kudutekereza. Igihari rero nimba koko ubuyobozi bwa Tanzania babona ko Samia Suluhu nta kintu yabakoreye cyangwa ntacyo yamaze, n'iki nteko nshinga amategeko zibera, bo baricara bakavuga bati kubera iki n'iki cyangwa se ubutegetsi bukajya mu maboko ya gisirikare. Ibyo nabyo urabizi. Igihe rero ntabwo dusesengura politike, icyari gihari niko twari turi kuvuga ikiri kubera Tanzania, ariko igihe ni kimwe nuko abaturage ba Tanzania badashaka Mama Suluhu, naho bashaka kumwumva na hamwe. None nimba umuturage adashaka kumva ahantu na hamwe, urakora iki? Uramwica se? Kasongoye uramwica, urakora iki? Niyo mpamvu hano mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ati umuturage ku isonga.